Yenye bibona ko babikoze urumva dufite n'ibindi tugomba kubagezaho. Nahise mfata umukubo hari ahantu mu ngarano usanga harimo amakariso yacitse ugasanga harimo umukubo wonyine ugahita umukenyerera bitafata umukubo wonyine wa bogisi urumva mitamukenyereraho urumva ubundi ugenda wabahaye ugenda nabahaye nabemeje none se bagiye kutureba amakariso arahiye mwarimu azamuye abona azamuye umukubo ari n'umunyeshuri twiganaga uteberejeho yatebereje ku mukubo atabizi ikariso igenda ari umukobwa twarasetse ishuri ibyihorere turatembaga ngiye icyo gihe umve mwana twari turi kurera sambo mani badushyira ku idarapo we baranzika banshyira ku rwamenyo kuri suturutu ibyo ngibyo byose kuri suturutu mani baranzika ibyo nawe niba byarigeze kuba byakwaho byandike muri comment reka twongere tubarase n'akandi twatarutse twavuga nyine ku nkumi ugasanga inkumi yigize yahaye ngo ni icyuki ngo ni mwiza ewan uri kumva wajya kureba twa dusukariso habashyira ku mabere sukariso ni iki zo ku mabere ntago ziswa ko sukariso zo ku mabere abakobwa mugiye kuri comment mutubwire mutwandikire sukariso hano ku mabere ibintu bambara ku mabere ni ibiki nge ntago napfa kubimenya noneho ngo ngubwo rero